Mbega u Rwanda, mbega Abanyarwanda! Nyamara ibihe byiza twabikozagaho intoki, nyamara impunzi z'u Rwanda ziteguraga gutaha, nyamara imbabare nyinshi zari zigiye guhozwa, nyamara abashonje bari bagiye guhazwa. Ni ukuri kandi byarashobokaga. None nyamara abayobozi biteguraga kuyobora, nyamara rubanda rwiteguraga kuyoboka, nyamara gupfukiranwa byari bigiye mpiru na nyoni, nyamara ipfundo ryari rigiye gutanagwa. Ni ukuri kandi byarashobokaga. None nyamara imitima yari isubiye mu gitereko, nyamara u Rwanda rwari rugiye ku kire, nyamara inyota n'inzara byari bicubiye i Rwanda, nyamara amahoro yari atashye i Rwanda. Ni ukuri kandi byarashobokaga. None ubupfapfa bwapfukiranye ubushishozi, igihugu cyose gicura imiborogo, amarira n'amaraso byihimbira indi nzira. Mbega u Rwanda, mbega Abanyarwanda! Intandaro n'iriya ndege, niyo abantu n'urya munsi, ni kirya gicuku n'irya nama, ni irya nkuru mbi n'izakurikiye. Intandaro n'urya mujinya, ni burya bwibone n'ubupfapfa, rikaba na rya zima ry'i Rwanda, rikaba na ya mashyaka adutanya, ni bwa butwari bahora bahiga, ni kwa guhora n'undi ahora. None ubupfapfa bwapfukiranye ubushishozi, igihugu cyose gicura imiborogo, amarira n'amaraso by'ihimbira indi migezi. Mbega u Rwanda, mbega Abanyarwanda! Satani iraza itura i Rwanda, igabamo amashami maze iratwara, irakora cyane, ishyiraho akete, iyobora abarimo n'abatarurimo, maze amahanga ubwo aravugishwa, akora amanama ngo akize u Rwanda. Ibyo bibi by'ubusa, abantu barapfa. Satani iranga ntiyahosha, igaba ibitero hirya hino, ituruka ikinyaga iminura umutara, umuriro uraka igihugu cyose, abantu barapfa bashira i Rwanda, benshi muri bo bararuhunga, abandi bihisha aho bishobotse. Imivu iratemba itukura cyane, ukica umuntu ukavuza induru uti ndi umwere nishe umwanzi. Mbega u Rwanda, mbega abarwo! Nabonye byinshi imfura z'i Rwanda, ndabwira inyangamugayo zarwo, nabonye byinshi mbwirwa byinshi, nabonye benshi numva benshi, ngo ba bakunzi barimo abanzi, ngo ba bavuzi barimo abarozi, ngo ba basare barimo ingona, ngo za nyange zirimo imikara, ngo za gahunda zari zizwi, na ya myobo na za ntwaro, na ya saha na wa munsi, ngo ka gatwenge kari ku mutsi, ngo ya magambo yarimo ibinyoma, za nyandiko na za ndirimbo na za mpuha, ngo mbega u Rwanda, mbega abarwo! Hahunze abantu yihisha abandi, hahunze abantu bagira ibibazo, hihisha abandi bagira ibindi. Ubuzima twanze turabusanga, turara icyanga tuba mu bihuru, tugenda amayera twiyoberanya, turabihuragura ibigambo. Ariko Mana, nabonye abantu batagira impuhwe, nabonye urugomo mbonamo ubugome, nabonye imirambo wongera uta imirambo, nabonye iy'impinja n'iy'abakambwe. Nabonye inkomere zasongewe nzira, nabonye abarwayi babuze abavuzi. Ariko Mana, nabonye ababyeyi bahunze bakuriwe, nabonye ababyeyi basamiye mu buhungiro, nabonye ababyeyi baruhukiye mu mayira, nabonye abari bashakiye mu buhungiro, nabonye ababyeyi baburanye n'ababo, nabonye abana batoraguwe inzira, nabonye abatungo yahunze buhamba, nabonye abahunze bapfira nzira. Ariko Mana, nabonye abantu benshi cyane. Bafashe inzira, bakiza amagara, bafite utwana, bafashe udusigo, bafite uturago n'udusafuriya, bafite uduseke n'uduti tubisi, bafite udukapu, bafite udufuka, bari n'amaguru. Utwenda twabo twaranutse, amaguru yabo ni nk'imidido. Dore bariya ntibihuta, uriya wundi we yaryamye, yishwe n'inzara. Dutambuke. Bararya ibisheke, bakanywa ibiziba, amayira yose amashyiga yabo. Za ndahekana ziri hehe? Zimwe ngo zaburiye aho hose. Inzara iratwicana n'izisigaye. Aho ku rubaraza niho barara, aho mu rutoki no mu dushyamba. Baragenze bashya ibirenge, barazamutse iyo misozi. Ka gatungo ndakagurisha, mpaye ushaka, jye ndi impunzi. Ariko Mana, bamwe ntibari bazi umupaka, barawambutse barayarira, barabacurika, barabacuza. Ka kagodora barakajyanye, ka kanoti na twa duceri, ka gahamba barakajyanye, ubwo babifurije ikaze. Ka kamodoka na rya gare, shaka amanuko babigusubize, uti ntibajyane nasize byinshi. Kuri Rusizi barahafunze, impunzi nyinshi zigwa mu kantu. Ubu tubigenze dutete Mana? Ndiga koga ni hahandi barahashotse muri Rusizi. Reba hepfo bimaze kwica, abandi boganye za mpinja, bageze hakurya barabasatse, abandi banyuze iy'ubwato, bose bose barabacuritse. Mbega imbabare, mbega karibu! Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hagiye impinja, hagenda ibibondo, hagiye abakecuru n'abasaza, hagiye abari n'abangavu, hagiye amajigija n'ibikwerere, hagiye abemera n'abatemera, hagiye abakungu, hagenda abatindi, hagiye abigisha, hagenda abigishwa, hagiye abikatiza, hagenda abiyoroshya, hagiye abayobozi, hagenda abayoborwa, hagiye intwari, hagenda ibigwari, hagiye abashishozi, hagenda abapfapfa, hagiye intiti, hagiye injiji, hagiye abanzi, hagenda abakunzi, hagiye hagiye. Ariko Mana, hagiye ababyeyi, hasigara imfubyi, hagiye urubyaro, hasigara ababyeyi, hagiye umugore, hasigara umugabo, hagiye umugabo, hasigara umugore, hagiye urushako, hasigara abapfakazi, hagiye urubyaro, hasigara nyakamwe, hagiye abaturanyi, hasigara amatongo, hagiye abakungu, hagiye ubukungu, hasigara ubukungu, hagiye amatungo ajyana n'abashumba, hagiye imyaka ijyana n'abahinzi, hagiye abantu, hasigara imisozi, hagiye abantu, hasigara inyamaswa, hagiye abantu, hasigara ubusa gusa. Hagiye hagiye. Ariko Mana, hari abapfuye bazize ubwoba, hariho abazize inarashatse, hari n'abazize inaravutse, hari abapfuye bazize ibintu, hari abapfuye bazize imirimo, hari abapfuye bazize urwango, hari abapfuye bazize isura, hari abapfuye bazize amashyaka, hari abapfuye bazize isoko, ibyene wabo n'inshuti zabo, hari n'abazize ngo akarere, hakaba abazize n'ubutwari bw'uko baharaniye amahoro, bw'uko barwanye ku bandi, bw'uko barwanye ku gihugu, bw'uko bikundira Imana. Mana, abo bose uzabakire. Barimo benshi bakwizeraga Mana, barimo abari intangarugero Mana, barimo abana, barimo impinja, barimo imbabare, barimo abakene, barimo abo ababuze ko na ruguru, barimo abitangiye abandi. Abo bose Mana uzabakire. Hari abapfakazi n'imfubyi, hari ababuranye n'ababo, yaba akiriho cyangwa atariho, hari abasigaye ari ba nyakamwe, hari ababuze inshuti magara, hari ababuze abana bose, hari ababuze ababyeyi bombi, hari ababuze abo bashakanye, hari abo babuze abo bari kuzashakana, hari n'ababuze uwo baganyira, hari abarariye rwa ntambi, hari abahigwa impande zombi, hari abafite agahinda kenshi babura ubumva ngo abahe inama, hari n'abantumye ngo mbavugire. Abo bose Mana Ubahe kwihangana. Hari abahunze baburana n'ababo, hari abahunze bavuye aho bahungiye, hari abahungiye ubwayi mu kigega, hari abanyagirwa n'imvura igahita, hari abo izuba ryica nabi, hari abariho nabi bibi, hari abataha bakishora, hari abadafite icyizere cyo gutaha, hari abananiwe bafite inyota. Abo bose, Mana, ubahe kwihangana. Hari abasigaye abandi baragiye, hari abahunze ntacyo bafashe mu byabo, hari abasahuwe ntacyo bagiraga, hari abasahuwe ntacyo baburaga, hari abasahuye ntaho babijyana. Benshi muri bo barabisize, byinshi muri byo byarasigaye. Hari n'abasahuye ibyo batazi, hari abavuye ku bisahurano, hari n'ibisahu byabuze nyirabyo, hari n'ibisahu byangirijwe. Ibyo byose, Mana, hari abasenyewe bakiriho, hari abarwayi barasiwe mu bitaro, hari n'inkomere zahwanirijwemo, hari inkomere zaguye nzira, hari ibirema byasiganye n'amasasu, hari impumyi zanyuze mu masasu. Abo bose baratabarutse, Mana. Hari abahunze batazi iyo bajya, hari abaguye umusozi ntaho bikinga, hari abategaga impunzi bakazambura, hari abakungu bavogeraga ibishanga, hari abishwe n'abo bahungiyeho. Ibyo byose, Mana. Hari ababonye umwanya wo guhora, hari ababonye umwanya wo gutunga, hari abashinze umunezero ku kababaro k'abandi, hari ababonye umwanya bakiza imanza, hari gahunda zasubitswe, hari izahwanye burundu. Ibyo byose, Mana. Hari imiryango yazimye burundu, hari imiryango yatabarutse isigane, hari benshi batabarutse nk'intwari, hari abajyanye ishema n'isheja, hari abatazibagirana bibaho i Rwanda, hari n'abasize inkuru mbi musozi, hari abagiye bamaze kuraga, hari n'abarabutswe bitinze, hari n'ibindi ntiriwe mvuga. Ibyo byose, Mana. Mbega Rwanda, mbega wawe, mbega umwijima n'ubupfapfa, mbega ibyago byaguteye. Imana izagufashe uruhuke, Imana izakwakira umutwaro, kandi uhere kumenya ubwenge. Hera none ube umushishozi, uragira abawe utavanguye, nibanashyamirana ubatwame, ubundi Imana izakurinde. Ngayo nguko.